Reka tujyane gusura piramide zo muri Egypt. Birumvikana yuko turabanza tugende umujyi wawo Cairo, tugendemo gake gake, tugende dusatira aho piramide ziri, kuko nazo ziri mu murwa mukuru wa Misiri, ari wo Cairo. Birumvikana ni ugufata umuhanda muremure cyane, ariko ukagenda ureba n'ibyiza biharanga, ndetse umuhanda aba ari muremure, byo ni nk'amasaha nk'abiri y'urugendo bitewe n'aho waba uri. Birumvikana urabona ko bafite n'ubutayu, ni mu butayu, ntabwo babona ubutaka busanzwe. Turagenda rero, turakomeza tugende. Aha twari tugeze ku marembo y'aho tugiye gusura piramide. Sinzi niba waba uziziho, ariko batanaziziho tuzakora video irambuye kuri YouTube Amide Sagesse, uzayibonaho irambuye yose n'ibisobanuro byose. Aha rero twari tugezeyo. Birumvikana imodoka wazanye nayo ugomba kuyisiga, ukagenda ukajya gufata bisi, ukajyana hamwe n'abandi baba baje nabo kuhasura. Hanyuma the great gate, iyo gate niwinjira ugakomeza panorama ikwerekeza aho ugomba kuba witegeye amapiramide, ukagenda ukabasha kugerayo ukazisura mu gihe ufite umwanya uhagije. Birumvikana ngizo rero eshatu zose ziri hariya, twabashije kuzireba, azibona ko zirahari. Hanyuma hanga muri byinshi, mu bumenyi, mu bintu byinshi cyane. Birumvikana rero ko utahasura rimwe ngo hasoze, bafite byinshi bitangaje ushobora kuba wareba, birimo izi piramide, inyubako z'ibitangaza cyane. Kugeza ubu ntabwo bazi umuntu wazubatse ndetse n'uburyo zaba zarubatswemo, kuko zubatswe mu myaka 4500 mbere ya Yesu cyangwa Yezu. Video irambuye kuri YouTube Ami de Sagesse, urayisangaho ubashe kuba.